umubyeyi duherutse kuganira nawe kuri telefone kandi nanone muratwumva neza iyo nyikiramajwi ariko bayifunga afite hafi radio ufite bya zino ufite izina ry'umwimerere ry'ikinyarwanda bigoye kugira ngo umuntu arifate sekana kabuze patricia patricia sekana kabuze yego ya twaganira ubushize rero ku nyine tuvuga ko hamyaga ko Desire mbona bucya mwabyaranye ariko utongeye kumubona aka kanya tuvugana amakuru atugeraho nuko muri kumwe muvuye gukoresha ikizamini cyo kwa muganga mugasanga atari byo bigenze bite se yego ndabumva ibintu bigenze bite asanga atari ko bimeze nyine ataruje ntabwo ari umwana wa Desire mbona bucya nibe papuro babiduhaye ngo turabifu ubwo mugiye kujya gushaka papa we wundi rero Desire rero ndumva mudusuhuriza nta kindi hari kimufite cy'amabaje ya birahagije cyane turumva bihagije ko twari urumva byari twabitangaje hano ariko nange nawe ndi kubasaba ko ibyo bintu mwashyize mu itangazamakuru mwabihanagura none se nitwe twabishyizemo cyangwa niwe wabishyizemo wabishyizemo arinde none se twe twarose ko uvuga ko byanyu ubwo nyine ubwo inkuru yataye agaciro nta gaciro gifite kubihanagura byo ni ngombwa mu nyungu z'umwana wawe mu nyungu zawe mu nyungu za Desire mbona bucyane rwose turagihanagura urebye twagira ngo nyine tumenye uko kuri kuko twavuga ko muvuyeyo ariko tutaramenya ko ari uko birangiye kuro mwicara ahantu nyine munywa akantu nk'uko mwakanyweye cya gihe umukeka ubuse ntimwasubira muhane chance musezerane ariko yego se kanaka buze Patricia akaba ariko Desire nsumva ko arafite ukuri niyo mpamvu cyagiye wumvaga ntashaka ko bamuhamagara uyu mubyeyi ariko mukeye byarambabaje mumuhamagaye ntahari iruhande Desire nawe Desire icyo wenda atakoze ni uko ibyo yari kubikora kare kuko aba bantu bamaze imyaka banamwandikira babona yagezeho buriya njya no kwemera ko mumuhamagara ejo bundi nuko yaranyandikiye ngo yahamagaye kuri Radio Rwanda mu makuru ni ukuvuga ngo bari bafite ikintu kimeze nka depresiyo yo kureba uburyo bagera kuri Desire sibyo niyo mpamvu Regis yarambwiye ati bamugezeho byakemutse yaravuze ati twe twabishyize mu itangazamakuru twarabirose oyangira ngo icyo ashaka kuvuga ntagomba ko twabishyize mu itangazamakuru nk'uko uvuga ngo nabibonye muri YouTube wenda tutavuga gutyo nicyo avuga ku rundi ruhande ariko icyiza yaba Desire afite ukuri ariko n'uyu mubyeyi ntiwamurenganya kuko yiyemereye ko yari yasinze ntiyamenye ibyabaye bamuhesheje ibiyobyabwenge ntiyamenye uwamuteye inda ayaya uyu we yafataga wiva ngo ntiyamumenye kapiteni yamubwiraga ko ari Desire oya ahubwo bishobora kuba nenda byarabaye nk'umuntu urenze niwe bari baziranye nawe wari wamucumbikiye aho abantu yari ahari niko kuko bigaragara ko Desire ko yemeye ko habaye na DNA hashobora kuba hari icyabaye ariko uyu mwana ariko uyu mwana wemeye ko abona iyo DNA test oya ari ukugira ngo ace impaka gusa yuko abona ubutabera nawe ushobora ariko kuko nkurikije inoza washyizeho ifoto ya Desire aya nibyo turi ni byiza kuko birangiye neza kuko Gilbert birangiye neza mani tu washyira agafoto hano ejo ubwo ni uturangije vuga ngo Eh?
everything. Aya ndumva mutarama agiye kwikoresha mu kanya. Ariko rero niki? Oya ntago ntagari uyu munsi bayikoresheje mbere. Ah ikingenzi nuko byarangiye nuko ba ikibazo bakirangiza. Byaba Oya ikiza bikuyeho. Anifika dufashe yego. Kuko Desire mbona bucyafatwa nka kapiteni bihe byose amavuko. Kiza kakanya nta muntu uramupangurura. Keretse igihe tuzasubira mu gikombe cya Afurika kandi niyo twasubirayo buryo umuntu wabikoze mbere aba yarabikoze mbere ngo mutaramo twese ngo byari bigoye ariko Gilbert ngo ikoze kandi aba batemera neza ngo Gilbert ngo aritegereje kimwe ngo uyu mama yashyize mu montage nawe nyine ngo Gilbert ngo yaramwitegereje arambwira ati nta DNA cye ngo mama yanyuzwe yanyuzwe ndi n'iki yanyuzwe ugeza wawe nazo uzi ko mpamagara na saa sita z'ijoro oya da sinzi umuntu wamuhaye nimero za Desire rero ni wo byungukiyemo umwe mubyeyi urumva tutabeshyanye tubibwiza abantu kuri cyangwa ku ruhande yaba turi mu gihe utaranamenya umubyeyi agize icyasha kuko gushyira umuntu w'ikintu nk'icyo utari umuzi ubwabyo ku muntu mukuru akabimenya iki gihe tutabeshyanye n'iki Desire ngo Desire umwana we ubu namarira niba banari kumwe cyetse niba yihanganye ko amaze gukura Desire umwana we yarakariye mama we yagiye kuri cyo kuvuga umwana wose ariko yakomereka kurushaho burya naba no gukeka uti uriya umuntu ashobora kuba ari papa ibaza none umwana ukuntu agiye kuba avuga ati none akika gasibi none papa ndamukura amubwira ati niro kandi siyanse ntibeshye eh ntago bibeshya ko ni pourcentage barareba bakareba ibyo ama gene mushaka kwa muntu yari atageza ku 99 ntago yari umwana wawe urana wenda nko ku mupapa ni Desire yabadahari bapi mu muvandimwe wa Desire basanga afite icyapfana n'umwana kereka ku mumama buriya bavuga ko umumama abafite pourcentage nini ariko kuba mukomokaho muvandimwe wa Desire nta kintu ubona buriya nko tubemenda nk'umuvandimwe wa Fidela barebye nk'umuri mu masana babapima ntunze basanga nta kintu bapfana cyane ariko nka muri umuntu wawe cyangwa mukuru wawe cyangwa se n'undi muntu ku mugabo siti n'undi basanga biri muri range ya itibereka yuko mufite n'isano rya hafi so ubwo kuri uyu mubyeyi rero ariko umunsi urumva bashaka ko baragasangiye ari benshi aho kantu kandi urumva niyo mpamvu na Desire avuga ati njye nanamufasha kuko byose ubwo basangiraga n'uwo baramuteye inda yari yemeye kumufasha oya ashaka muri feta barimo abantu benshi njye nubwo atabimenye ariko yavuze ati nk'umubyeyi karanagera kagiye butare kasinzu masumbuko masumbuko ni wowe wabishyizemo imbaraga masumbuko n'ubundi ni wowe uri aho monoza masumbuko uri aho muri masita magazes solution sport nawe buriya nawe muri masita nabonye ari muri masita se nyamwe uzaba uyihagarara kandi ngo bazakomeza gufasha umwana okay man ishe nyine zanisaba n'ibintu byiza cyane atari gifindi ariko gende neza icyo nahita nkora nahita mwadobuta avuga ati nundi bakunyikira igihe kinini bamaze kwishyira mu kundi papa we reka nkwadobute njye nkushyigikira uko mbishoboye nibyo ariko pe kuko abantu none se nk'ubu ntiwafata umwana utaruwa ntango nyinshi zibaho cyane utaruwabo Yes, ubwo reka tubashimire abo babigize muri hari bose batumye bikemuka na Kapiteni Desire mbona bucya sinzi ko kiri no mu Rwanda regista tubeshye kumuzana muri studio ntiyamuzanye yarananiye naramutumiye ariko rero yarari mu bino bya masita arimo ashaka imyenda kugira ngo amavu yambare si yarangena amaze imitsi kuva yayiza ariko nababwiriye ko Desire yavuze ko
iriya myenda amavuba atazongera gutsindwa ati nge nabitunganyije kwa kundi byari bimeze tujye mu gikombe cy'Afrika ati ziriya jezi twambaye zari zimeze neza neza nkizi reka da uburyo z'imitegurire yazo nyine imitegurire imeze tese zari zifuze uburyo zi ubwikiriga kose gusa ariko urungo birimo mu marangi sina turimo ati rwose birambabaje ko twasubira mu cyafrika cyaka tike gikombe cy'Afrika yari cy'Afrika byo byari ko twagiye cyane ko cyabana oya ntacyo n'ikisi cyagirwamo byose ni ibisanzwe ni ibintu biraho ubwo jo Kiyovu se tuzayivuga ariko ntitwaka reka tuvuge kuri no APR APR yo yemeje kuzitabira ishamba ejo se tuzazikoraho n'abakende ashigara ubwo nejo bashampiyona nyina nta kibazo reka tuvuge fixtures mbonye Rabin avuga ko Steven Zigama savaje kungira niwe utuzongirije muri ntuzo muri Steven amaze kuba umutoza se yarasezeye gukina simutuwa zamani ndatumuto niwe ugiye kuzukira uri ya nyine wemewe uri hamwe kurikira Saido ariko bya Kiyovu n'ubundi n'umutoza se arwo twamuvujejo niwe muto kuri Saido ariko bose si ntago batinda mu kibuga none Saido aracyari ku rwego rwo gukina muri Simba yasezeye Karistive yes champion rero ku munsi weje ari umukino umwe wonyine uzahuza ikipe ya Gorilla n'ikipe ya Tour de l'Est kuri Kigali Pelé Stadium ndi mikino iri ku wa gatandatu Bugesera yakira FC Marine Etincelles yego wa gatanu Etincelles ejo Gorilla izakina n'ikipe ya Etoile hanyuma Bugesera izakina na Marine Etincelles ikina na Rayon Sport Etoile komera ko hari amakuru ko iri gushaka kukurasa bigeze Magaji ikina na Police hanyuma ikipe ya PR ikina na AS de Kigali kuri Kigali Pelé Stadium umunsi wejo wo kwa gatandatu Sanra izabikina na Kiyovu Sport hanyuma kuri uwo munsi Etincelles izabikina na Rayon Sport kwa gatandatu zagiye urubavu ngomba kujyayo rwose ese ngo hari match imwe se yande nande Gorilla na Etoile izabera regional kwa gatano Etincelles yarabonetse Etincelles izakina na Rayon hanyuma Apple Genesis irubavu wakwinaga yose ndagira urubavu hanyuma ku cyumweru rero Gasogi United izakina na Musanze mukurikira na Muhazi Gasogi na Musanze iyo derby irahari regional iyo nzayireba kwa gatandatu mukuri izabikira na Muhazi ihuye hanyuma se Apple niko nayumvise Prince yakina na Kigali kwa gatandatu uko kingahe isuko Kigali muri pe uko nubwo bazakina mu gorobo base kandi uruvuze Gasogi na Musanze ngo niko cyumweru cyumweru Gasogi na Musanze kwa gatandatu ni Apple cyumweru ari match ebyiri Gasogi na Musanze na mukura na Muhazi zindi ziri kwa gatandatu reza kina kwa gatandatu na Etincelles rubavu Mesugut pasirikani zihera kizi tari Kigali zo match ko abantu babazirikani zihe ariko izakina rimwe na APR na AS Kigali nime ugusha kwerekana ki AS Kigali zari ba APR na AS Kigali Rayo TV se ntizigaragaza oya ira match ni Etincelles yanso na gaherekana bo yibisabye se izi match zo muntu zari ku Etincelles ibisabyereye ako match ni Etincelles tuzahababera Ya, ntwa tujye gusoreza kuri imyo twavuze kwa APR zitabira imikino ya Mapinduzi Cup yabyemeje ni imikino izabera muri Zanzibar Karenzo wonegurira misiyo yaratumiwe rimaze gihe yaratumiwe za ntago nabimenye ari byiza ni biba ari muri America to se hano aba bari mu karuhuko twahuye na ntuza na Muzee Masabo yambwiye ati ariko Ikizakina kuva ku itariki 28 kumbi yari imikino kuko Lasi yaranze gusinya muri Etoile ariko okay. Imapinduzi ntabwo amakipe azitabira yaremenyekana ariko amenshi abari muri Zanzibar kuko niho nari nategurirwa ariko na muri Tanzania barayatumira ntawamenya niba zikomeye zizaza zizaza ziri muri Champions League amashamwa nyafurika kiragiye ntabaza batagikina muri festive season ntibatangiye amatsinda ntibatangiye ubu Zamaze gukina match nk'eshatu. Yes, wenda zamaze gukina are. Ese matsinda hari match ziba mu kwa 12 no kwa. Nanjye nziko numvaga nasa. Mu kwa kabiri kuzamura. Oya, kandi amatsi uri kuvuga ibya Champions League y'Iburayi. Kuvuga Champions League y'Iburayi. Ko batangiye. Batangiye. Sinzi ko fixtures zimeze. Muri weekend bazakina. Muri weekend bazakina mu munsi wa mbere. Ariko bazakina ndabize ariko ndavuga muri kirya gihe. Mu kirya gihe nanjye nziko bada akenshi badakina. Niko narinze. Matsinda. Ariko twabiverifiye biroroshye hanyuma rero ubwo ni ukumenya andi makipe azaba hari APR irishamwe ryo rizaba hagati y'itariki 28 z'ukwa 12 n'itariki 13 z'ukwa mbere abantu bazajyayo bazizihirizayo bonane
Zanzibar rwose ndumacaka kujya ariko Desire live dushobora kumusuhuza kudusuhuza cyane ko capitano no mu kwa 12 bazakina ku itariki 8 mumpaye kutwumvira 8 nyine cyo tariki nzo turi kuvuga rebizo tariki turi kuvuga allo yes Desire allo captain ubu ngo urimo kwiruhutsa uvuga uti nari nabeshyo oya mu oya urumva ibintu byabaye ni bisanzwe ku mubyeyi kuba urumva twize ku kigo kimwe ntibisanzwe aba abanyeshuri mu myaka twari turimo byashoboraga kubaho ko twa ari ibintu bishobora kuba byarabayeho ariko nta ntabwo ari ibintu bikomeye kuba umubyeyi yarifuze ko nyine yenda yatekerezaga ko umwana ari uwanjye akabitekereza agashaka ko wenda akambura hanyuma akaza kubashaka kugira ngo mube mwaduhuza niyo mpamvu maze kumva ikiganiro nanjye byansabye kugira ngo nanjye numve ikiganiro ndavuga nti ubwo umubyeyi ashaka ko umwana amenya se nanjye reka nshaka twakora testa deni nyine tugaragaze ko niba umwana ari uwanjye cyangwa se atari uwanjye ariko n'ubundi nubwo teste yagaragaje ko umwana atari uwanjye impapuro zikaba zihari ariko umwana n'uwanjye ngiye yamaze nawe kukwishyiramo yamaze kugukunda umwana yamaze kunyishyiramo umwana n'uwanjye twavuganye hari ibikorwa tugiye gukora nanjye nawe kugira ngo wowe munage muri no camp oni masita muri no project nawe none urumva n'umwana wanjye ntabwo najya kubera umwana ufite espoir imyaka 33 ntabwo navuga ko atari umwana wanjye ubungubu mutima wanjye nzi ko ari umwana wanjye nawe namubwiye ko ari umwana wanjye kandi tuzakomeza kumufasha umwana wanjye urumva nanjye ndi umubyeyi mfite abandi bana ntabwo umwana ngize imana ahubwo nungutse undi mwana mu muryango wanjye birashimishije cyane nta bintu binini nubwo namufashe ntazakomeza ashakisha n'undi abyo bireke ashobora gushakisha mpaka bikamukomeretsa kurusha ahubwo nigumire kuri wowe oya rwose njyewe namwemereye rwose ko n'ubu turi kumwe namwemereye rwose ko ndi umubyeyi we kandi ko aza komeza kunyita umubyeyi we ko nta kibazo gihari rwose ngira uti turi umuntu w'umugabo kabisa uri kapiteni pe Karenzi aragushimira rwose ati nyuma yo kuba kapiteni ibihe byose wongeye gutsinda ikindi gitego uri kapiteni pe Karenzi mushuti wanjye mubwira uti komera cyane ariko hari ukuntu yari arimo aninuriye imyenda nibaye ninuraga niba byari ibyo avuga ati ngo wavuze ko amavuta azongera gutsindanwa imyenda urabona mu by'ukuri twebwe twazanye imyenda hanyuma imyenda izana chance nabyo turabishima turashimira n'imana ko yazanye chance ari twizere ko bizakomeza nk'uko ntanumba ariya nayo yari ihari nayo hari ibikorwa yagiye ikora yaratsinze nayo ntabwo utava ko ntacyo yakoze ariko twebwe turareba ubungubu twebwe masitani ibikorwa tugiye gukora tukareba na chance imyenda yaduhaye tukaba tumaze kugera muri internet tukaba turi abambere mu igurupu umwe ni chance gusa ibijyanye na no kuva ko mushobora gushyira amashop ku buryo abantu bazabona ahantu hazwi hagutse ho gushakira imyenda tuzatubona gutya mu isoko umuntu arakaguze undi gutyo na gutya kugira ngo n'abafana kandi ku giciro ngo cyo hasi rwose tuzashyira stock hano tugiye gukora stock kugeza mu doko mu kwa gatatu tuzaba twarangije gushyira stock hano ku buryo abantu bazajya bashaka n'amashami hirya no hino n'amashopo hirya no hino ku buryo abantu bazajya babona imyenda y'ikipe y'igihugu ku giciro gitoya cyoroheje batavunitse batagombye kujya gushakira hirya no hino kwa kundi umuntu yazaga ashakira umwenda w'ikipe y'igihugu akawubura ikipe y'igihugu se urayivugaho iki rero nayo urabona wabaye kapitene duheruka mu cy'afurika icyo gihe cyawe ni n'impamvu tukikwita kapitene ibihe byose utagiye muri diplomasi koko oya ariko ngiye kukubaza ikibazo kigoye gira icyo ubivugaho gusa nk'ikipe y'igihugu nari ngiye kugutega umutego reka mwihorere ikibazo kigoye oya ngo ikipe y'igihugu urabona twebwe turi abanyarwanda tuzi kapasite y'abakinnyi bacu dufite njyewe icyo nabivugaho ni uko gusa twayishyigikira tukaguma tuyiri inyuma kuko nibo bakinnyi dufite none kandi ngira ngo mwebwe kuri radiyo yanyu Fine FM mwigeze gutumira umwana umwe witwa Mulisa gutya wagiye ushakisha abakinnyi hirya no hino icyo kiganiro nagikurikiye wabonye ko hari abakinnyi b'abanyarwanda bari hanze benshi icyo gusangira nasaba ni uko abo bana babegera kimwe na bari mu rwego rumwe n'abantu basaba dushobora kubagira ari benshi bakadufasha mu ikipe yacu ntawe ubizi ubu dushobora no mu gikombe cy'isi dushobora kujyayo
ariko muze mu turashaka makaboko kawe akaboko kawe nako karakenewe mu buryo umwe cyangwa ubundi abiza ngiye ko gitishanye ngiye ndu munyarwanda niteguye gufasha ikipe yange y'igihugu kandi murabizi ko amavubi ara yacu twese tugomba kuyaba hafi ubwo rero masumbe mubwira ko nagahitwa marakana bagufate neza hari igikondo Ose rekamugira njyane marakana rwose nanjye bamfate neza ari ko ubibura ariko Karenzi ko ntabwo yemera umuntu ubibura agwata garagaza Urya ari umuntu biburayi n'umuntu ba hano byose ni bamwe twese turamwe turabanyarwanda ntacyo. Ibyo byonyarwanda ngabyo turi kuvuga. Ibyo byonyarwanda nta muntu ari gusubiza nyine. Turagushimiye cyane cyane rwose Desire mbona buke. Okay, murakoze cyane kandi nange ndabashimiye. Okay, natwe turabashimiye tuzabona ndakumusi. Akari mu karadamu cyahageze. Murakoze cyane.